kandi sibyo gusaba ngorera byinshi baranyandagaza baza kunuka abantu benshi bakunda ko hagaza hano buri munsi hano hagwaje habura ibintu biri bibahabera bakankorera nacana imbabura bakayimena amazi bakakubita imigeri imbabura bakazana imyanda umwanda waba wo muri wese bakanyanyageza hano hose imbere y'umuryango bankorera ibintu byinshi mbega kuri mikoro za BTN TV ikibasomba godance warutuye mu mudugudu wa Mizero mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatsata arimo gutabaza ngo nyuma yaho asohowe mu nzu n'umukuru w'uyu mudugudu ku bufatanye na nyiri inzu ngo bitewe n'uko amaze igihe kingana n'ukwezi kumwe atishyuye amafaranga angana n'ibihumbi 25. Ikibazo nagize nyine nuko bankingirani kuva umugabo yanta muri iyi nzu kuko ariwe bahaye inzu kuva yantama akagenda nibyo ukwezi kukirangira batangiye kunkorera ibintu bitandukanye. Umugabo yitwa nde? Gira imbabazi Yves. Akora iki? N'umutekinisiye bari bamaye igihe ko kuwa mbere ngomba kurara nsohotsemo baza mu gitondo basanga nahetse igikoma hari hanze barambwira ati sohora ibintu byawe ndababwiye ni ahantu ho kujya mfite maze kuvuga ko naho kujya mfite rero bahita babifata barambwira ati sohora ibintu byawe batuma nyiri inzu ingufuri nazana ingufuri bahita bakinga bakijyana ibintu byose mu nzu bansiga hanze nambaye n'inyinyi igitenge mu mabere nako gashati nambaye n'umuntu wa kama yasanze hano hanze ntambaye. Iyi nzu mwayishyuraga amafaranga angahe mu busanzwe? Yishyuraga 25. Ngo sibyo kuba yasohowe muri iyi nzu ikegekwaho umuryango igakirwaho n'ingufuri we n'abana be bane bagatabwa ku gasi akomeza avuga ko sibye ibi yakorewe ngo n'ubusanzwe nyiri inzu yamukoreraga ikijyanye n'itotezwa harimo kuza yasanga atetse ngo akamena amazi mu mbabura ngo bitewe n'uko atetse atari yishyuye ikode ry'inzu kandi sibyo gusaba ngorera byinshi baranyandagaza baza kunuka abantu benshi bakunda ko hagaza hano buri munsi hano hagwaje habura ibintu biri bibahabera bakankorera nacana imbabura bakayimena amazi bakakubita imigeri imbabura bakazana imyanda umwanda waba wo muri wese bakanyanyageza hano hose imbere y'umuryango bankorera ibintu byinshi mbega bikorwa nande n'abakobwa banyiri mazu na nyiri na banyiri mazu nyine n'ahantu ho kujya mfite ndarara ahangaha icyifuzo cyanjye ni uko nabona aho kuba n'abantu bafite umutima w'imbabazi bakaba bamfasha nkava muri buno buzima nabona aho kuba. Mu rugo nyirizina ni he? Mu rugo ni hano ku Gisozi. None se ntabwo wafata abana ukabajyana mukigira iwanyu aho kujya mu memorial mwandagariye hano muri kano Gasozi ka Gatsata? Mama afite abana bane nabo batoya bangana nk'uyu kuko nabyaraga n'ababyara kandi afite umugabo utari papa baba mu nzu y'ibyumba bibiri na saro ntabwo nabona ahantu ho gushyira abana banjye yambwiye ko ntagomba no kumuhinguka imbere kuko nta hantu nabona ho kubashyira kandi birumvikana. Ese ubwo usibye kuba uri gusorwa mu nzu urya ute nimba umugabo yaragutaye? Nta kuntu mbona ngiyaro nk'umuntu angiriye neza akabona nshoreye bano bana nshonje akaba yangaburira akantu cyo kurya cyangwa akaba yabaha icyo kunywa nta kintu ngira nkora nta kintu na kimwe nta mibereho mbega mbafite. Nk'umwana urwaye yivuza ate bwo? Ntago mbavuza n'ubu bararwaye ariko ntago mbona ko mbavuza kuko nta mituweli bagira. Bararwara bakikiza? Nyine bararwara bakikiza n'ubu barwaye amaso ntago rero bararwara amaso yo barayihoreye nta bushobozi bwabyo mfite. Ufite imyaka ingahe? Mfite 27. Ubuse nta kintu wakora mu bushobozi buke ufite ngo ube wakuramo ku mufuka ukore urabasha kwiteza imbere ko tubona ufite imbaraga zo kuba wakora? Njye nakora kuko nshaka no gukora cyane mbonye aho kuba na ibyo gutunga abana nabibona shobora gukora akazi ako ariko kose kashoboka nkabona ibyatunga abana mfite imbaraga zo gukora ahubwo nuko nta bushobozi. Ubu icyifuzo cya muri kano ka mwanya nyuma y'uko ubuyobozi bw'umudugudu bugufungirana ibintu ni iki? Ni uko nabona aho kuba cyangwa kuraza n'abana nkabona n'ibyo barya kuko barashonje kubabarira gutya n'inzara iba yabishe. Ni ibintu abaturanyi bavuga ko ibi nta mutima wa kimuntu birimo ngo kubera yuko batanagize impuhwe z'umubyeyi bakabaye bagirira impuhwe abana dore ko uko ari bane harimo n'abarwaye. Twebwe dufite ikibazo cy'umuturanyi wacu muturanyi yamaze igihe asohorwa mu nzu cyane yuko afite n'abana bakiri batoya umwana we mukuru afite imyaka 5 umutoya ntaruza n'umwaka
ariko ikibazo dufite nimba wenda kwavuga ngo ni ubumuntu bwashize mu bantu kumva umuntu w'umubyeyi atagira impuhwe umwana ufite imyaka umwe umukuru akafite imyaka 5 undi akafite impanga ni ikibazo nkatwe nk'abaturanye kwe tuvuga ati uyu munsi twakamufashije ariko tukibaza se ejo bizagenda bite kunako natwe turya duhashye nta bushobozi dufite bwo kuba twagira gute twafasha umuntu buri munsi wundi kuwundi tukadusaba rero inzego zibishinzwe kandi tugasaba n'abafite umutima wo gufasha bakadutabara uyu mubyeyi twari bari ko yavanga mbese muri make ijwi ryanjye nise uvuze yuko twatabariza umubyeyi nk'uyu ngoyi ndibaza ko mwageze kuri tele murabibona ngende tuzako twabwirira mwari kujyana makabya nk'uko mwigere kuri tele mu bikuntu bimeze ariko ntago numva yuko wenda kwezi kumwe cyangwa 23 abajya abantu bamara mu bitewe n'ubujye abantu babanyimo ariko turasaba umukuru uvugizi kuba yasohowe mu nzu n'ingufuri yafunzwe uyu munsi nta kurya sibye ko yafashijwe n'abaturage uyu munsi ntabwo yabashije kuba yabasha kuba yagira icyo ashyira mu nzu sibye ko abaturage bamufashije gusa nyine ni ikibazo ni igikorwa kitari cyiza imbere muri sosiyete yewe n'aho dutuye ntabwo ari ibintu byiza ntabwo bigaragara neza ku muntu ufite ubumuntu icyifuzo cyacu nk'abaturage ni uko inzego z'ubutabera nyine zavuganira uyu mumama akarenganurwa kuko ari kurengana bamusohoye mu nzu urabibona nawe ko afite abana batoya kandi bamushyiraho n'ingufuri mu bintu nawe bitumvikana nyine oya ntabwo afite uburenganzira bwo kumusohora nk'uko nguko uko yiboneye yabanza akabiteguza nyir'ubwite akabiteguzanye nyir'umama w'abana kuko yamutunguye yamukingiranye kuva mu gitondo hari n'igihe baza agacana imbabura bakayimena ibintu nk'ibyo nyine kuko ntagabona uko atereka inkono ku ziko y'abana twifuje kumenya icyo nyir'inzu yaba yakoreye ibingibi abaturage bavuga ko ari umutima wa kimuntu muke tugeze kwa nyiraya mazu turamukomangira yeguruha akaryango gato cyane niko kudusubiza muri ubu buryo umuyobozi ntaraza ngo akubwire uko biteye ugapfa gufata oya nuko nagira ngo mvugane namwe ku ruhande rwanyu mumbwire imiterere y'ikibazo maze dufotore oya ntabwo nakamera gufotorwa kandi utaravuga ibyanjye icy'ingenza ni ikibazo cy'uyu mubyeyi uvuga ko yasohowe mu nzu muka n'ese umuyobozi ko ariwe bikoze kuki atariwe mubajije kandi batweretse ko ari nyir'inzu ubundi yahisemo amaho umuryango aca mu marembo yo ku irembo ubundi arigendera yigira kuganira n'abandi baturage ku muhanda ku murongo wa telefone tuvugana n'umukuru w'uyu mudugudu wa Mwizero mu ijwi ryuje ubwishongozi bwinshi ndetse n'agasuzuguro yadusubije muri aya magambo banza umbwire uko we yagusobanuriye mbere yo kumbwira ngo ikibazo giteye gite fatigue aravuga ko ibyo yakorewe yari akarengane wowe ukurikije inkuru za sondaje yawe abo baturanye bakubwiye ngo iki bo usibye gushyushya inkuru bo bakubwiye ngo iki abaturanye bavuga ko ibyo yakorewe nabo babifata nko guhohoterwa umva pati kuko abatashatse gutanga amakuru barimo gutanga amakuru atari yo ntekereza ko byaba byizuje kuri tere kugira ngo amakuru atomoye nyayo meza arimo n'ukuri yabonere kuri tere ariko kuri tere tuvuyeyo umuturage ari hanze inzira afunzwe njyewe navuze ngo utange kuri tere pati ubwo nta kindi watubwiye yama inkuru y'imvaho nyirizina y'ukuri wayisanga kuri tere kuri tere tuvuyeyo kandi inkuru tuwakuye ni uko umuturage ari hanze n'abana banarwaye ibyo abaturage banavuga ko ibikorwa byamukoreye njyewe ndi mu kazi ntabwo mpari murakoze cyane twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Gasata bugiye gufasha uyu mubyeyi n'abana be ngo dore ko yatawe n'umugabo akamuta muri rekode umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge tumuhamagaye telefone dusanga itariho duhamagara umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo umwari Pauline mu ijwi rituje atubwira ko ayoboye inama ibyatumye tuvugana na Evariste mu Rwanda Shyaka umukozi wa Crado unafite uburenganzira bw'abana mu nshingano abanza kudusubiza ko ibyaba byakozwe na mudugudu bidakwiye ngo dore ko mudugudu atari umuhesha w'inkiko ufite uburenganzira bwo kujya gusohora umuturage akamwangaza mbere na mbere cyo ni uko ari ibintu tugaye ntabwo ari ibintu bikwiye ko umuyobozi yafata icyemezo cyo gusohora umuntu mu nda abona afite n'abana ngira ngo isubiremo mu mudugudu ntabwo ari umuhesha w'inkiko na nyir'inzu nawe yakosheje nubwo bamurimo amafaranga yagomba gutanga periya bamana agashaka ahantu yimukira icyo ntabwo aricyo gisubizo rero icyo tugiye kubikora ahubwo nta kindi nyine ni ukubikurikirana ni ukuvugana n'inzego zibishinzwe tukareba ko wenda bamusubiza mu nzu hanyuma abantu bakaganira ku buryo
niba atishoboye umurenge ugomba gufata responsibility ukamwishyurira nk'umuntu utishoboye ukaba wamufasha wamufasha ubwo naza twabikurikirana tukareba niba hari icyo naka tukamufasha birakorwa mu gihe kingana iki birakorwa guhera none aha rwose ibi bibaye mu gihe hitegurwa kwizihizwa umunsi ngaruka mwaka wahariwe umwana w'umunyafurika hakibazwa igihe bamwe mu bana bazabonera uburenganzira bikakuyobera mu gihe bakigaraguzwa gati n'abayobozi bakagombye kuba babareberera umunsi ku wundi ubwo ubuyobozi bw'umurenge cyangwa se akarere ndetse na societe civile baraba bagize icyo bafasha uyu mubyeyi n'abana be tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya chata B10 TV mu mudugudu wa Mizero mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.